y'abahungu muri aha munsi kwinjiye n'abahungu mumeze gute kobwa aranza akaguhenda akakujya amafaranga ugahumirita mu nyuma yakujya amafaranga ugesiza ngo nibiraturagurishije Masogi suragurishije kacha ngo wa mukobwa yamponoye yandiye mu bitumye ku bitumye bidata mbesha ngo bitumye mukobwa wewe ntabwo byose ubwe muri byose kacha ugatabwa kuvuga ngo wa mukobwa yarangije ni wa imuhaye araho mwandikiranye Imuharanicha mu muzori ngamha ntambe turamwandika mu kuzuza kumwishyura kaso kaso yewe atwa uje mu kopa yarandi yishyuye ramushira mu kubera ko bimu imuhe nyene nk'uko ubu gusa iyo uhaye umukobwa ikintu ufate yuko ubucyayi naho ibindi bahe yiyaguhe ntibakunze somera byose Ike gupa gukubenge nahangiho. Ndi mukobwa waruzi rega rewe yahenze. Adama mu zanitsa mwaraki. Ene waruzi katazo gwenda gupa mahera ngo ndayaje.